Yes guys, mumeze mutetse? Twizere ko mumeze neza aho muri hose. Nk'ibisanzwe rero akaba ari UR Update ikomeza kugenda ibagezaho amakuru agiye atandukanye aba ari trend muri UR, cyane cyane nk'amwe abanyeshuri muba mukeneye. So rero nk'uko mubibona rero, University of Rwanda iramutse ishyiraho itangazo imenyesha buri munyeshuri wese wagiye ugira ibibazo mu gusigninga contract, ko byagaragaye cyane, hari na benshi bakomezaga kubitubaza bafite ibibazo bitandukanye cy'uburyo byakemuka. Rero aya ni amahirwe mushyiriweho yo kugira ngo mubikosore. Hari fomu isohotse mugomba kuzuza nyine bitewe n'ikibazo wagiye ugira. Hari benshi bafite ibibazo by'amarangamuntu adahura, bafite ibibazo by'irangamuntu, amazina adahura, byagiye biba imbogamizi mu gusigninga contract zabo, kandi murabizi yuko mu minsi mike iri imbere bari butangire gutanga ariya mafaranga ya buruse. So rero usabwe kuzuza iyi fomu mu ba mbere cyangwa se ukabikurikirana vuba niba ufite ibibazo bigiye bitandukanye, cyane cyane abantu benshi bafite ibibazo by'irangamuntu, ukayuzuza iyo fomu hakiri kare kugira ngo BRD ibikurikirane, ibikosore hakiri kare, maze uzabashe kubona buruse yawe byoroshye, ko ni benshi bakomezaga kutubaza ikibazo nk'icyo ngicyo, ariko igihe ni iki ngiki kugira ngo mubikosore hakiri kare. Rwose bibaye byiza niba ntacyo gukora ufite, kanda kuri link. Ngira ngo amagurupe menshi yanyu yamaze kugeramo, ni ukubibutsa ko ari ingenzi ibyo bintu kubikora. Musabwe kubikora vuba vuba rwose, mubikore vuba mutazabura buruse zanyu. Murakoze.